Nchuti bavandimwe nkunda kandi nifuriza amahoro. Uyu munsi nshaka kubagezaho ikiganiro kivuga ngo akaga kihishe mu kurya inyama. Nchuti bavandimwe dukunda twifuje kubagezaho iyi nyandiko ivuga ku kaga gakomoka ku kurya inyama. Nubwo kuzivuga nabi bisa no kwiteranya na benshi kubera uburyo zikunzwe, igihe kirageze ngo abantu basobanukirwe ko uburyo bwose bazikundamo zitabura kubazanira ingaruka mbi mu buzima bwabo, kandi baca umugani ngo wishura umurozi agakumara ku rubyaro. Nubwo benshi bazihinduye inshuti bigatuma bazihoza ku meza yabo, ntitwatinya kubabwira ko ari ugukomeza kwikururira ishyano. Iyo bigeze ku ngingo yo kurya, umuntu z'ubwenge aba agomba kwitegeka agahitamo ibyo arya bimufitiye akamaro ndetse akagera n'ibyo areka. Ni byiza rero ko umuntu amenya ibikwiriye umubiri we akawutegeka, kuko ibyo turya byose siko bitugirira mu kamaro. Hariho ibyo turya ariko bitinze bizadusenya uko iminsi igenda iza, bitewe n'uko hariho byinshi bikomoka kuri ibyo tuba twariye usanga bifitemo imyanda idakwiriye kuba mu mubiri wacu. Tudatinze rero ndagira ngo mbamenyeshe icyo ubushakashatsi bubivugaho ku byerekeranye no kurya inyama. Imiterere y'umubiri w'umuntu igaragaza ko inyama zitaremewe kumubera ibyo kurya. Umudogiteri w'umuhanga wo mu by'ubuvuzi witwa Pamprama Loja yagaragaje ko imiterere ya mwene muntu yerekana neza ko inyama zitagenewe kuba ibyo kurya bye. Yaranditse agira ati: iyo ugenzuye amenyo y'umuntu ubona ko ataremewe gutanyaguza cyangwa gushishimura nk'uko ay'inyamaswa z'indyanyama ameze. Amenyo yacu arimo ibishigo bigaye bishobora gusya ibinyampeke n'izindi mbuto. Turebye n'uko amara y'umuntu yihariye mu kuba maremare bituma tubona ameze cyane nk'inyamaswa zirya ibimera kuruta izirya inyama. Iki ni igihamya kiyongeraho kubyerekana ko igaburo rishingiye ku nyama ritabereye mwene mu bihe byose n'imibereho ye yose. Inyamaswa z'indyanyama zo zigira amara magufi cyane ugeranije n'izirya ibikomoka ku bimera. Herifu Risaype kuri page 256 niho ibingibi biboneka. Tubibutse ko amara y'umuntu ashobora kugera kuri metero 7 z'uburebure cyangwa zikanarenga. Ubu burebure nibwo butuma ibigezemo byari bikwiriye kugira ibibisunika kugira ngo birangize urugo rugendo runaka rutyo, kuko iyo bitahuye bigatindamo bishobora no kutangira kuboreramo bigakomokwaho n'indwara. Ibi nibyo bituma ibyo kurya bikomoka ku bimera ari byo byiza cyane gukoreshwa, kuko ari byo bifitemo ibyitwa fibre bituma bimanuka mu mara mu buryo butagoranye. Naho ibikomoka ku nyamaswa byo bikagorana kuko bitagira iyo fibre, cyane cyane inyama zitindamo kuko kuvamo biba bigoye bigatera umubiri impatwe bikamusaba gukoresha imbaraga nyinshi yituma bikaba byanatuma arwara indwara ya karizo hemorrhoids. Hari nubwo habura uko itambuka mu mara bigatuma hagira utugenda dusigara mu mpande maze bikazatera umuntu kurwara kanseri yo mu rura runini. Nta ruhengekero nanone ubushakashatsi bukomeza kubyerekana, nta buryo bushoboka twakwifashishwa mu gutegura inyama kugira ngo akaga kazikomokaho gashire maze zibe zaba ibyo kurya bidateje ikibazo. Ahubwo benshi biyongeraho ingorane mu kwibwira ko bari kugabanya ako kaga. Ni ukwibeshya kwibwira ko gucanira inyama bushyushye mu bushyuhe bwinshi cyane bishobora gutuma zitagira ingaruka zigira ku buzima bw'umuntu. Ubundi inyama zimbisi, izidahiye neza ndetse n'izihiye neza zose nta ruhengekero rwazo, kubera ko zose zonona mwene muntu zikamuzanira uburwayi aba atabasha kwivura kandi wabutakira uburyo bworoshye.
inyama zidahiye neza icyo twita mu cyongereza cyangwa muri muri cyongereza raw meat. Uburyo bwo gutegura inyama ntizishye neza raw meat ni igihe zitekwa cyangwa zikotswa ariko imbere hagasigaramo amazi ajya gusa nk'amaroso. Izi nyama ziba zikirimo dukoko dutera indwara zandura, infectious diseases, twavuga nka salmonella, escherichia kodi tenia, encyclopedia of food to see and their healing power, volume ya mbere ku rupapuro rwa 274 niho ibingibi byavuye. Inyama ziye neza cyangwa twakwita well done meat. Benshi mu guhunga akaga gaterwa n'udukoko duturuka mu nyama zihiye zidahiye neza, abahitamo kujya baziteka cyangwa bakazotsa igihe kirekire nibwo baba biyongerera akaga. Nibyo koko ubwo bushyuhe buzatwika utwo dukoko dupfe, ariko uko ubushyuhe bugenda buzamuka ni nako n'ibitera kanseri bigenda bizamuka, carcinogenic substances birushaho kwiyongera. Muri ibyo bitera kanseri bigenda byiyongera twavuga nk'ibyo mu itsinda ryitwa heterocyclic aminase aromatic hybridomas, ari byo riboneka iyitwa benzopyrene iba no mu mwotsi w'itabi igatuma utera kanseri yo mu bihaha. Hari n'ibiba mu itsinda ryitwa nitrosanamine, hakaba hariho n'ibindi byitwa nitrosaminize n'ibindi byaturutse mu cyo bita Encyclopedia of Food and Their Healing Power volume ya mbere ku rupapuro rwa 274. Iyo benzopyrene twavuze haruguru ko itera kanseri iba yiganje cyane mu nyama zokeje, kuko muri kilo kimwe gusa cyazo habonekamo ingana niba mu masegereti 600 y'itabi byaturutse mu cyo bita coke ravi ku rupapuro rw'ijana na 30. Tudatinze rero ndagira ngo mbaribwire igihe urutonde rurimo indwara zituruka ku nyama. Dore urutonde rw'amoko ya kanseri ashobora guturuka mu kurya inyama: kanseri yo mu kanwa, kanseri yo mu muhogo, kanseri yo mu mpyiko, kanseri y'urura runini, kanseri y'amabere. Ibyo byose mvuze ni kanseri zishobora guturuka ku ndwara zikomoka ku kurya inyama. Ubushakashatsi bwakozwe n'itsinda ry'impuguke z'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS ku bigendanye no kwirinda mu mirire n'uruhare rw'imirire mu kwirinda indwara za karande bwemeje ko imirire ishingiye ku bimera gusa ifite uruhare rukomeye mu gukingira kanseri. Ibi babishingiye ku kubona uburyo abadivantiste bo muri leta ya California aribo bafite umubare muto cyane mu barwayi ba kanseri y'urura runini, kubera ko kimwe cya kabiri cyabo batarya inyama n'ibindi bikomoka ku nyamaswa. Byavuye mu cyo bita croque ravi ku rupapuro rw'ijana na 18. Nongere kugaruka ku kaga gaterwa no kurya inyama muri rusange. Ntizigira fibre bigatuma zidatambuka neza mu mara, zibitsemo imbuto z'indwara, zanduza amaraso, zirushya umwijima n'impyiko igihe zitunganywa, zizamura urugimbu rubi mu maraso maze bigatera umutima n'imitsi y'amaraso kurwara, zitera impatwe constipation, zitera indwara ya gute, zigabanya calcium yo mu maraso bigatuma amagufwa avunagurika mu buso. Era ibyago zitera nanone ibyago byo kurwara diabete, kuko nigeze kubivugaho haraguru. Zituma benshi barwara kanseri y'amoko menshi, Encyclopedia of Food and Their Healing Power volume ya mbere urupapuro rwa 300 kugeza ku rupapuro rwa 301. Twongere tugaruke ku bubi bw'amoko atandukanye y'inyama. Nubwo inyama ari mbi muri rusange, na buri bwoko bwazo bugiye bufite umwihariko wabwo w'ububi. Inyama zigabanijemo amatsinda abiri magari, arizo inyama z'umweru ndetse n'inyama zi
nkuko nababwiye ko inyama zigabanijemo amatsinda abiri magari inyama zitukura ndetse n'inyama z'umweru inyama zitukura twavugamo inyama z'inka izihene n'izintama naho iyo tugiye ku nyama z'umweru hazamo inyama z'inkoko iz'urukwavu amafi isambaza ndetse n'izindi inyama zose si zimwe ahubwo iz'abantu ziri ukwazo n'izinyamaswa ziri ukwazo n'izibisiga ziri ukwazo n'izifi ziri ukwazo Abakorinto 15:39 Mu bituma inyama zikomeza kugwiza akaga harimo n'imibereho y'amatungo ziturukaho Reka tuvuge muri magufi kumoko y'inyama zimwe na zimwe zikunzwe na benshi muri iki gihe ku isi hose Inyama z'inkoko Inyama z'inkoko zizamura urugimbu mu maraso kimwe n'inyama zitukura Uru rugimbu ni rumwe rwitsika mu mitsi igendamo amaraso ayicyo twakwita LDL cholesterol maze akazamura ra uko atambuka uko bikwiye icyo gerere y'amaraso abuze uko atambuka nko bikwiye namwe murumva ko n'icyagiye usanga umuntu atangiye kurwara indwara ziterwa n'umuvuduko w'amaraso izikindi nanone inyama z'inkoko nizo zifite imyanda yitwa uric acid kurusha izindi zose Arindi tungo ryandura udukoko dutera indwara nk'inkoko kubwo kurya ibyo zibonye bacterial contamination zandura udukoko two mu bwoko bwa virusi kandi tubitse ko virusi zitajya zigira umuti keretse ko izoroheje zijya zikaza utwazo Encyclopedia of Foods and the Healing Power volume ya mbere kuri page 315 reka none tunyarukire ku nyama z'ukwavu inyama z'ukwavu nazo zikunzwe na benshi cyane kuri ubu ariko ntibivuze ko byazibuza kubatera uburwayi urukwavu rwo ubwarwo ni agahomamunwa mudore mwumva ukuntu urukwavu ari agahomamunwa mu miterere yarwo iyo rugiye gusohora imyanda amahurunguru n'inkari rubanza kongera kubinyunyuza rukabyigaburira bikagera hanze food on the only excrements nkuko uko rwibereyeho ko niko urukwavu rwibereyeho Inkwavu zikunda kurwara indwara zikomeye z'ibyorezo nk'ibyaterwa na virusi yitwa Myxoma itera indwara iteye ubwoba mu nkwavu yitwa Myxomatosis. Inyama z'urukwavu ziba zikungahaye cyane ku myanda ituruka mu byitwa necrotogène nk'ibyitwa urea. Biba ari uburozi muri rusange Encyclopedia of Foods and the Healing Power volume ya mbere kuri page 328 inyama z'ingurube nubwo nayo ikunzwe cyane muri iki gihe ndetse benshi bakayiha ubuzima bakayiha utuzina twiza kugira ngo bayirye bihumuriza ko ari amahoro ingurube yo isanzwe ari ikizira kuko n'igihe umuntu yakoraga ku ntumbi yayo yabaga ahumanya ibingi biboneka mu gutegeka 14 ku murongo wa 8 ubushakashatsi bwerekana ko inyama z'ingurube zo ari agahebuzo mu gutera indwara nyuma y'ibyavuzwe ku nyama muri rusange iz'ingurube nazo zifite umwihariko wazo inyama z'ingurube zifite urugimbu rwinshi kuruta izindi nyama zose kandi urwo rugimbu nirwo rugira ingaruka mu mitsi itemberamo amaraso ndetse rukaba runatera amoko amwe namwe ya kanseri atandukanye zifite ibyitwa histamine bitera allergies tiramine itera amaraso kugendera ku muvuduko ukabije n'ibindi bibangikanya ubuzima zandura udukoko twici dutera indwara zo mu myanya inoza ibyo kurya kimwe n'udutera kanseri gukunda kurya inyama z'ingurube n'ibikomokaho nka sosiso n'ibindi byongera akaga ko kurwara kanseri zitandukanye kurusha izindi nyama zose kurya inyama z'ingurube bifite byinshi byangiriza mu buzima bw'umuntu ndetse no ku mwana uba ukiri mu nda utari ukuvuga umwana ukiri mu nda utaravuka gusa inyama z'ingurube zongera kugira uruhare mu gutera indwara z'umwijima ubyimbisha inda icyo bita kirihorsis kandi
mubabizi nta kizere cyo gukira urugwaye aba afite nyuma yo kurwara umwijima muri ubu buryo. Iyo umugati witwa hot dog ubamo inyama z'ingurube uriwe n'umwana inshuro imwe cyangwa zirenze mu cyumweru, umwongera ibyago byo kurwara ibibyimba byo mu bwonko mu buryo uburenze ubwikubye kabiri, ndetse n'umugore utwite ashobora gutuma umwana abivukana. Encyclopedia of Foods and the Healing Power Volume 1, page 319 kugeza kuri page 324. Amafi n'ibindi bituruka mu mazi. Nk'uko byavuzwe haraguru, amafi nayo abarirwa mu nyama z'umweru, ateza akaga ubuzima buturutse ku biyagize kimwe naho aba. Tubibutse ko iyo tuvuga amafi haba habarirwamo isambaza, indagara, isonzi, indugu n'ibindi byose biva mu mazi. Amafi ntafite zimwe mu ntungamubiri z'ingenzi nka vitamine C, ikinyamasukari ndetse n'icyitwa fibre, bityo bigatera impatwe wayiriye. Ifi irakennye cyane ku munyu wa kalisiyumu ariko ikagira fosifore nyinshi. Ibi biteza ubusumbane hagati y'iyo myunyu yombi maze bikagera gutakara kwa kalisiyumu binyuriye mu nkari. Ikindi twavuga ku kurya amafi ni uko atuma yiyongera icyo bita uric acid, yiyongera cyane mu mubiri kubera gutunganywa kw'ibyo itsinda ry'inyungamubiri ryitwa microparenchyma. Amafi mabisi cyangwa adahiye neza aba arimo iyitwa tiaminane, izwiho kurimbura vitamini B mu mubiri. Inshuti mudukurikiye, dukomeje kukuganira ku kaga ko kurya inyama. Mbibutse ko niba hari utarakora subscribe yayikora agakora no kuri share, ndetse akanakanda ku kantu kameze nk'inzogera kugira ngo igihe tuzajya tuba turangije gukora ikiganiro mujye muhita mukibona na shiti. Nongere mbibutse ko twasanze ko umwe mu burwayi buterwa no kurya inyama harimo uburwayi bwa diabete, hakazamo uburwayi ubukabije bwereka icyaranye n'umubyibuho, uburwayi bwo kubabara mu ngingo na rubaga impande, kugabanuka k'uburebure bw'amagufwa. Tubibutse ko hariho n'izindi ndwara ziterwa n'inyama ndetse nk'umutima cyangwa imikorere mibi y'ubwonko. Ibyo byose rero ni ingaruka zo kurya inyama, cyangwa kimwe nanone yuko ibindi bituma inyama ziba mbi nuko zigabanya ubudahangarwa bw'indwara ku miti. Nuko ngo umuntu amenyere kurya inyama, hari imiti imwe n'imwe agenda afata ariko ntimuvure bitewe no kuba yarariye inyama nyinshi. Nshuti rero bavandimwe, twaganire kuri byinshi ku kaga gaterwa no kurya inyama. Nkaba numva buri muntu wese yumvishije ibyago bituruka ku nyama. Hari umubyibuho ukabije, izo za diabete, kuba cholesterol yakwiyongera mu mubiri, ibyo biteza umuvuduko w'amaraso, hari n'ibindi byinshi twabonye. Rero buri muntu agomba kujya arya ku rugero kandi akamenya kwitegeka. Mureke twere kubatwa n'ibiryo turi abantu bakuru, mureke twere kwirimbura ubwacu, ahubwo tubeho dufite ubuzima bwiza kandi bufite icyerekezo kandi bufite intego. Mureke rero twese ibyo twumvishe tubishyire mu rugero kandi twere kugira inda ituma twiyahura. Rero nongere mbibutse ko utarakora subscribe na share yabikoraga kandi ku kantu k'inzogera, kandi nongere mbabwire ko umuntu ushaka gutanga igitekerezo yagitanga muri comment, ndetse n'ushaka kuduhamagara nawe ashobora kuzaduhamagara ubutaha, tuzabaha nimero. Murakoze, ciao.